Bose bazunguje umutwe, abasigaye hano nta mugabo ubarimo. Muri abakristo? Bose bati: "Turi abakristo." Mwasomye Bibiliya? Bibiliya itubwira ko Yesu ari umurengezi w'abapfakazi, akaba na se w'imfubyi. Nta hantu muri Bibiliya handitse ko Yesu ari umugore w'ingaragu. Iyo bigeze ku mugore, wirwanaho. Nimurambike inkoni hasi mwese, mushyireho hasi inkoni mwese. Hari ababaye abagabo bihagararaho, nibabakomera amashyi mwebwe. Iyo umuntu arambitse intwaro hasi akazamura amaboko, aba yabivuze ko atsinzwe. Ubutaha ntuzongere gushyira intwaro hasi. Igihe rero aba ni ingabo zawe, ni abagaragu, urabaka impande zombi, bacunga umutekano wa shebuja. Urajya utunga inkoni aho umwerekeje ajya aho ngaho. Muhange amaso shobuja, aho inkoni akwerekeza ujya aho ngaho. Hanyuma mugezeyo muzirikane ko nta mugaragu wicara mbere ya shebuja, mukomeze muhagarare. Mubyeyi Paul, umuryango umaze kwereka umukwe ukanamushima, twamweretse ahashashwe ikirago cy'abakwe. Nyemera ntangarize hano ku mugaragaro ko uhereye none, Twizera Imana Olivier, mu muryango wa Mihigo Eraste, ntabwo uzongera kwicara ku bibero by'inzu, ntabwo uzongera kwicara ku ntebe yitwa Mukudakoye. Uhereye none uzajya umenyerwa intebe y'imvunwa, yiyicarire na pare babakomera amashyi menshi. Aba bandi bagukikije ni abagaragu bawe. Nushima ko umutekano wawe bawucunga bahagaze gutya, ariko nushima ko bawucunga bicaye, uragira utya. Ari muhanga amaso shobuja. Namwe ni mwe cyane.